Yaranayibye. Abaye yaribye ari amafaranga. Oya, ari amafaranga Soroba kuyatwaraho, kuko Rocky yaravuze ngo nabandira ibiri sirimu. Urumva? Kandi Ibi kuba bintu ari ibandi byo ntabwo tubigarukaho. Kuba Soroba ari ibandi se? Eh. Kuba Soroba ari ibandi byo ntabwo twabigaruka. Soroba ni ibandi ku bantu bamuzi mu buzima busanzwe. Njye si ingingo ndiho. Ko Soroba yaba aratwaye ari amafaranga, umuhungu yarayatsindiye erega. Ntabwo ari menshi. No se Miki koko, wenda Soroba aravuga ati Miki yarebye nabi. Miki nawe ati njye narebye neza. Umuntu yakoze mu gaseke akuramo amafaranga arayatwara. Miki weho Miki yamaye strike. Nari nasesenguye kuri ubu bukwe bwe, yamaye strike ikomeye cyane. Miki nawe ntabwo ari umuntu mwiza. Ntago nabihamya, si umuntu mwiza. Bose erega muri uru ruganda ntabwo ari beza. Nta ngize ngo ugiye kuvuga gushimira Soroba ko yaguhoreye. Ko yamuhoreye se kuri Miki kubera yamaye strike? Ko se buriya wumvisha ko utwo dufaranga Soroba yadutwaye, we ntiwavuze ngo nashaka aba yaranadutwaye nyuma y'ibyo byose n'ubundi Miki Gariya yagukoreye? Ubundi Ngo nashaka aba yaranadutwaye. Oya, yatwaye na makeya ahubwo. Yatwaye na make, nibyo nashakaga kumva.